Hello, umeze neza. Ikaze muri Easy Delicious, nitwa Antoinette Niyongira. Uyu munsi tugiye gukora ifi nkunda, ifi iryoha, ifi yoroha kuyiteka kandi iryoshye ubugari. Abantu mukunda ubugari bagusohoje. Ifi ngiye gukora yitwa Thompson. Thompson iri mu bwoko bw'amafi agira umuhore munini, mbese aba afite inyama nyinshi kurusha amahwa. Nibyo bintu nkunda kuko ibintu byo kurya rwose ifi nkura mama wagiye biramvuna. Niyo mpamvu niyo nkunze gukoresha hano. Navuze rero uyu munsi reka nkwereke kuko njye kuyikora nyirunge. Hari abantu mwansabye kubereka ukuntu ushyiraho ibirungo ku ifi. Abantu bose bazi ko ubundi iyo ugiye guteka ifi ushyiraho harya bayita gute, ifarini. Kandi njye nanga ifarini ku nyama pe, mba numva testi y'iyo nyama iri gutakara. Reka nkwereke ibintu ushyiraho ku buryo wumva bwa buryohe bw'ifi kandi n'ibiryo bikaba biryoshye. Ikaze muri Easy Delicious. Ifi rero ibintu ngiraho umva ni umunyu wonyine, aka black pepper birumvikana, hanyuma n'aga fish masala gake cyane gakeya. Nibyo ngiye gukoresha. Fish masala ngiye gukoresha ni iyingiyi ya Tropical Heat. Twihagiye rero tubanze ha kunyu umunyu ngenda nshyiraho gutya kuko n'ubundi ni isosi uba urimo. Ntago mbese nshyiramo wa wundi mwinshi cyane gutya usigaraho ubuhagije. Hanyuma rero tugiye gushyiraho impamvu nzikata gutya jyewe rero ntabwo nkunda imitwe kuyirya ngo nyikoresha isosi. Niyo mpamvu mba nayikase gutya, inyama nyinshi igasigara ku gice cyo hepfo. Hanyuma kugira ngo bikore neza ushobora gufata ibirungo ugashyiraho gutya cyangwa ugashyira mu kintu ukabisimbiza. Nibyo ngiye gukora kuko ninshyiraho gutya urasanga hano byisigarira ku rubaho. Reka tuvangire mu kiboni. Hanyuma urabona ko nashyizeho utu black pepper, sinzi niba uri kutubona. Reka ariko nongereho ibindi kuko ku ifi nta kibazo rwose. Fish masala wapima nk'akayiko, nge rero gupima ibirungo biramvuna. Ndagereranya akaboko kanjye karapima pe. Noneho kavanga gutya bituma ijya hose. Nongeremo ariko ugomba gukora ku buryo ubwo niba nongeyemo akayiko hano gasa naho kuzuye neza, ariko nimbuye gupima akayiko ugomba gukora ku buryo mbese ubona ko bihagije kuko hari n'ibirungo bisigara mu mavuta. Voila, iyo ibi ngibi bibaye gutya rero nta kindi ngiye nkora mpita njyana ya fi yanjye mu mavuta. Ntabwo mba nshaka ko ibirungo birusha imbaraga amavuta. Bagiye amavuta rero nari namaze kuyashyiraho asa n'ayahiye. Ubu ikintu tujya gukora tugiye gushyiramo ya fi yacu. Wibuke ko ifi ari Thompson. Tugiye gutegereza umwanya muto mu gihe cyo gushya, noneho tugende tunayihindura. Hanyuma mu gihe tugitegereje ko ibyo biba, reka tube dukata ibirungo byo gukora isosi. Hanyuma ikintu cya mbere ngiye gukora ni gukata tangawizi kugira ngo nyishyire hariya itume ifi ihumura neza. Kuri jyewe mbese ndayikunda, rero niyo mpamvu nawe nshaka kubikwereka. Nkata nk'iyingiyi ndumva ihagije. Tangawizi reka mbanze nzishyire no mu ifi. Tenga mko dukati bimbe bilungu. Wow, muzina fizi buku mwaneza. Kani nizira ashe, ni mba kwa nizira buku mwaneza. Aga fini ni kanaze neza kakitari mbe bilungu. Kwa mba o tanga wizi beri gye kuja. Kujo wa gye la kyo shavu. Kwa mba kwa
Ikintu cya mbere ngo dukata rero ni igitunguru umva ubikata uko wishakiye mbese ntabwo ari ngombwa ko biba bikase mu buryo bunoze cyane kuko ntuze yacu ntabwo aka kanya n'ibitunguru ni isosi iryoshye n'ifi zimeze neza iki gitunguru kirahagije Inyanya nafashe eshatu kuko ndi bukoreshe henne. Henne urayizi mbese. Reka nongere nyikwibutse. Ta-da! Henne ni zimwe muri sosi tomate ndi gukoresha muri iyi minsi iryoshye ihumura neza. Uzi ko kare nakoze ibintu byo kwivanga mu mazi. Noneho ihita ihumura neza ku buryo ntabona cyangwa supagetti. Ntabwo mbese ifite icya kintu cy'ubisi bisi bw'inyanya. Ikindi iratuma. So, ikintu cya mbere reka nkate tuno tunyanya. Kuko isosi irimo inyanya menizi zikiri mbisi nyinshi. Iragira pe, irasemana uhita wumva ko harimo inyanya nyinshi. Mama ndi kuyikata gutya ngiye kuzikata ubundi nzisike zitaza kudutinza dutegereza ko zishya Thomson rwose niba utarayikoresha uzayigerageze iraryoha iryoshye ubugari kandi urya ifi nyine ntabwo usanga ari urimo kurya naryo ufite amahwa gusa ni ifi uba uri kuyirya voilà Reka dusye zino nyanya ubundi dutangire gukora isosi yacu urumva iyo ubikoreye rimwe ntuvunika mu gihe ifi iri gukora isosi iri gukorwa ibintu bikaba easy delicious ndyohereza isosi pe iraryoha irahumura neza ikaryoha hanyuma dufite n'ibitunguru nta kindi dukeneye cyakora turakenera na tungurusumu iri mu gasekuru agasekuru kanjye karashaje ntimugaseke hanyuma reka tujye guteka icya mbere tujye gushyira muri ku isosi yacu gushyiramo ibitunguru Inyanya ndabona runa rutanoze neza ariko nta kibazo uragenda rushya zirahira rimwe nyuma ya tungurusumu tumaze gushyiramo mpfundikireho akanya gato ariko mbere yaho dushyiremo umunyu kugira ngo birungo nyine nicyo kirungo dufite hano hari ifi ziri gutaruka kameramani hano akiruka nubona imaje zirukanka nawe umenye ibiri ku uyu munyu urahagije nkunze kuvuga ko aho kugira ngo umunyu ube mwinshi waba muke niyo mpamvu ndi gushyiramo mukeya ifi rero zahiye zimeze neza gutya humura ntabwo zashiririye nituza kuzifungura mo imbere urabibona Voilà. Impamvu naruye izindi imbere ni uko imitwe ngiye kuyishyiramo hano muri za nyanya zacu hano rero niho ngiye gushyira fish masala n'akayiko humura neza hanyuma uribuka rene sosi tomate ya rene niyo ngiye gushyiramo ariko ndi kuyivanga nka gutyo uri kubibona ndabanza nkayivanga n'amazi kugira ngo nyishyiremo ibi bidashirira ngiye kuyishyiramo ubundi ibi ni ibitunguru bikase
biba biriho byabaye barafu kubera tubibika muri frigo bimeze gutya bikase kugira ngo bitaza kuba byakwangirika kanshyireho ibyo nifuza rero ibi birabaye voilà hano nshyizemo utuzi dukeya impamvu ntabitinzeho cyane mbikwereka nuko amazi ushyiramo igipimo cyayo wifuza bijyanye n'isosi ukunda iyi rero nibira iraba imeze neza kadupfundikire turareba mu kanya uko yabaye hanyuma isosi yacu rero dore ukuntu yabaye wow umva nanjye hari igihe nteka ibiryo numva ndaryohewe pe iri guhumura neza irasa neza reka dushyiremo seleri ubundi ibintu byose noneho bibe biryoshye voilà kapfundikire gato cyane kugira ngo seleri zifate nazo nijye kuvuga ngo zifate irangi nazo zihumuze isosi ubundi duhite turya ibiryo biri izi delicious Thank you.